abaturage bari hariya ntago ari kure bari bameze. Ikimenyetso cya mbere kibigaragaza ni ibisitatu byagiye bisangwa muri kiriya gice, amasitatu nyine y'abafarawo, abami bagiye bahayobora, byagiye bisangwa barabikasa amazuru kugira ngo bitagaragara yuko bari bafite amazuru ya kirabura yandi agaye. Ntabwo twega tureba ngo tugiye guhembwa ako kanya. Nunashaka ibihembo by'ako kanya bizakugora kubibona. Yavuze kuri Nyiragongo, aravuga ngo abazimu bacu batazima, ngo baturinde. Nta myemerere ye afitiye uburenganzira, my friends, afitiye uburenganzira. Hahise haza umuntu ahita amubwira ngo Imana ikubabarire, ngo Imana ikubabarire. Imana irwanya umuco. Ese umuco si Imana yemeye ko twisanga mu Rwanda muri uwo muco? Mutekereze kabiri kuri kano kantu. Yes, aho ngaho rero mpita mafatira nkavuga ngo ese twakagombye gutekereza gute ku bumana muri ibi bintu turimo gutekereza gukora bijyanye na art? Gushyigikira uwa dede ntabwo bintera ubwoba na gatoya, kuko ahubwo kumushyigikira ni ukwishyigikira, kuko uwa dede ni njyewe, nanjye ndiwe. Umuco ni ubuzima. Art is life. Life is art. Culture is life. Life is culture. Abantu benshi bamaze kubyumva, twakubaka ikintu kivuga ngo burya bwose. Hari n'abagize ubwoba kuko nacanye ububani, banacanye wood. Hari abagize ubwoba. Hari n'abahangayikishijwe nuko nacanye buji. Umuheze mu muhakato mu mwamagana isuka n'agataro. Muziyamagana. Ntabwo muzi ibyo mwamagana. Izi nsengero zifunze, mukoze neza mugatekereza niba koko ibyo mukora ari inyungu za rubanda, kandi ari akaba ari amaturo ya rubanda yari yubatse ziriya nsengero, muzifungure mushyiremo udukiriro, abana bacu bige, baze tuzajya dutanga imisanzu. Guca imyeyo, ntibakavuge guca imyeyo ngo mwumve ririya kurura rya biriya bagomba kuba bakurura. Harimo filozofi ihambaye abantu benshi batari basobanukirwa, n'abagerageje kuyivugaho baravuga ngo ni ugutuma ngo umugore ngo yigarurire umugabo we, ngo umugabo ntazamuca inyuma. Cyore cyane aho ibintu bitangiriye kugenda bizamo n'inzara n'ibiki na za ruzagayura. Ubundi abantu babagaho baharirana, ugasanga igice runaka hari ibiryo kitarya kugira ngo ikindi gice nacyo kize kubibona. None abantu bariye intama, barya amagi, barya inuma, barya inkware, barya inkwavu. Hari ibintu abantu bataryaga ubundi buriya. Ako nako ni akandi kantu twazaganira ikindi. Irangira ukuntu umuntu w'umworozi atinyuka agafata urukwavu akarurya. Abashumba se bazarya iki? Bonjour ou bonsoir selon l'occasion. Turongeye turasuhuje inshuti zacu aho muherereye hose hirya no hino ku isi, mu Rwanda, muri Afurika yose, mu Burayi, muri Amerika, Australia n'ahandi hatandukanye. Mwese mwumve ko tubayambiriye. Yego, iyo tubasuje gutyo rero abari ICAN TV, ni Ingara Creative Arts Network, ariko ntabwo ari ICAN. Ubundi ni ICAN TV, ni agashami gatoya ka ICAN. ICAN Arts, ICAN ubuvuzi bwa Kinyarwanda. Ubundi moto yacu ni make your home a pharmacy. Make your home a pharmacie. Faites de votre maison une pharmacie. Faites de votre demeure une pharmacie. Ni ukuvuga ngo aho utuye hakagombye kuba ari inzu y'imiti. Mu buhe buryo rero?
ko muri ICAN haba harimo ibintu byinshi, haba harimo art, haba harimo abantu mujya mutubona turi guhinga tubereka ibintu bijyanye n'ubuhinzi, mujya mubona tubereka ibintu bijyanye n'ibibajwe. Ejo bundi nasuye umuntu hano hepfo ariko ndashaka kumusaba ikiganiro kirambuye ko nasanze adahari. Afite ibintu byiza bibajwe mu giti, ntibuka neza icyo ari cyo, niba ari sederi, niba ari sederera, nzabimenya. Ni ukuvuga ngo iyo ugiye kuvuga n'ibintu by'umuco akenshi na kenshi ubura aho ubifatira. Usanga nyine abantu benshi bari mu muco cyangwa se bawurimo ari impano bakuye ku babyeyi babo, nyamara mu by'ukuri art is life, life is art. Ibyo ngibyo twabibwiwe n'umunyanigeriya umwe, azina ye ntabwo ndi buyibuke, bafiteho proje yitwa art is life, life is art. Ni ukuvuga ngo iyo ugiye kureba ku bijyanye na art wenda nko mu gihugu cy'u Rwanda, ubura ahantu yifatira. simfite wenda ubudahangarwa bwo kuba nabivugaho, kuko hari nk'abitwa Rwanda Arts Commission, ibintu bijyanye na art nyine birahari byinshi, ariko abenshi ni ukwishakisha, ni ukwirwanaho. Umuntu ni nko kugenda ahantu hatabona ukagenda umurikisha kano gashirira kugeza ugeze ku nzira runaka. Ariko buhoro buhoro mbona ko bizakunda. Ingara rero cyangwa se ICAN, Ingara Creative Arts Network, dufite byinshi dushobora kuba twakora cyangwa se dufite muri porogaramu yacu byinshi duteganya gukora, ariko nta nubwo twazabishobora tudafatanyije namwe, cyangwa se tutagize n'abandi dufatanya nabo bari mu murongo umwe nk'uwacu. Ahangaha ndagira ngo nze gukomoza ku ishuri, ushatse wampa ako kadokima kuri iruhande. Ni ishuri ryitwa Kiberinka Sunshine. Narabikunze cyane, kandi ntabwo nshobora kuvuga ngo kubera ko uno muntu ngo turi muri field imwe, ntabwo nshobora kuvuga ngo kubera ko uno muntu ngo turi muri field imwe wenda mufate nk'umukeba. No, ahubwo mu muco ni naho nyine tugomba gutandukanira n'abandi bantu, kuko art ni ubuzima ubwabwo ni art, ibyo tubamo ni art, buriya no kurya ni art, no guteka ni art, ni ubugeni. Ni ukuvuga ngo ubugeni ubundi ni iki uramutse ubivuze mu ijambo rimwe? Ni uburyo bwo gufata ikintu ukakibyazamwo ikindi. Muzabibona ahantu henshi bashaka kugira gutya akavuga bati umujyi wacu wugarijwe n'amasashe, bagahita bakora umushinga, hari aho nabibonye, bagahita bakora umushinga wo gufata ya masashe yuzuye umujyi bakayakoramo bitume ibakorera kaburimbo. Ni art. Bahinduye, bazanye igisubizo ahari hari ikibazo kibaye igisubizo. None ni nako rero bimeze muri Ingara Creative Arts Network. Dufitemo bamwe muri twebwe tutarabasha kubereka mu by'ukuri kubera ubushobozi, ariko biteguye gukora, cyangwa se n'ubundi bakora, bagenda bavangavanga ibintu bagakora ibindi, bakagira gutya. Harimo ababumbyi, harimo abavanga amarangi, harimo abakora ibishushanyo, harimo abacuranzi, ariko ntabwo turabona uburyo bwo kubibereka. Ariko nubwo tutarabona uburyo bwo kubibereka, reka tube tunibaza ngo ese ishuri ry'ubugeni ni ngombwa kuri wowe wumva ryakabaye ryigisha iki? Ngiye kukwereka iri ngiri bamwita Uwadede. Muraza kumubona, dufite video twagiye gufata nyine, ejo yakoze expo cyangwa se conference de presse kwereka abantu ibyo agiye gukora. Iki ni ikiganiro kiri mu rwego rwo kumushyigikira, kiraza kugira n'igice cya kabiri bien sûr tuza kuvugaho ku bijyanye no guca imyeyo, ariko reka tubanze kuri ibi ngibi. Hanyuma
ubwo nyine n'amashusho twafasheyo turaza kugenda tuyamikisingamo kugira ngo bize kuba bibaryohera, nubwo hari ayo twamaze gushyira ku rubuga ushobora no kujya hasi hano ukaba ubireba. Yes, hano arakubwira ko agufitiye kuzajya yigisha inanga, kwigisha gufotora, massage na reflexology, danse traditionnelle cyangwa se kubyina imbyino gakondo, abaziga kuririmba, guhogoza, vocalist, abatera amarangi, hazaba hari abaziga ikinamico, hari abaziga dance moderne, harimo na hip hop. Hanyuma ndumva ari ibyo ngibyo iyi ngiyi ni timetable cyangwa se journal twajyaga tuyita ngo icyajya ku ishuri, table de matière, sinibuka neza igifaransa gitangiye kugenda kiducika wallahi. Kandi ndeba kinaza di nacyo ni cyiza, ni byiza, ni cyiza tukivuga agati gaturiki. Yego, hano rero danse moderne, danse traditionnelle, ikinamico, ubuvanganzo, peinture, inanga. Ubwo ubaye ufite umwana, ubaye muri wa mujyo n'ubundi nigeze kubabwira ko kuva mbere twebwe ingara ikintu tubakorera tubereka ahari opportunity. Nibwo buryo twaberetsemo abantu guhinga ibihumyo, nubwo bwose noneho abantu b'ibihumyo nsigaye ntarababuze, ariko ushobora kuza ugakora muri commentaire ukavuga uti ibihumyo burya ngenda bitanga, mbabarira umbwirira abantu nta mafaranga nzaguca, njyewe nkorera mu isanzure kandi imbaraga zanjye bifite ukuntu bigaruka, njyewe mu buryo bwanjye bwite ni njyewe uzi uburyo bigaruka. Si ngombwa ko bigaruka mu buryo bw'amafaranga ngo nyafate mu ntoki, bishobora kugaruka mu byishimo nkumva biranshimishije kuba hari umuntu wari umushomeri none akaba afashe 20 cyangwa 30 akagenda agatangira umushinga wo guhinga ibihumyo. Njyewe ibyo binshimisha cyane kurusha kumpa amafaranga. Aho nzahembesha ndahazi. Yes, nuko bimeze, no kuvuga ngo niba ufite umwana arangije secondaire, kuko hano bari ndimo kuvugana nawe imbere yuko akora iyo expo, ambwira ko azatangizamo abana bari hejuru y'imyaka 16 nibura, hejuru y'imyaka 16 tw'abandi baba bakiri batoya. Uwo ni umwana uba urangije troncome, ushobora kuvuga ati njye mfite impano mu gushushanya, ibyo kujya kwiga hege na mege mbaye mbyihoreye, ni uburenganzira bwe, rega tujye tugeraho tunagire. Cyangwa se akavuga ati ndangije secondaire ngiye hariya nahogoza nkuko nari nsanzwe ndirimba indirimbo za Rihana, hanyuma ngakomerezaho nkazageraho nkibera umuhanzi, ntagombeye wenda kujya mu bintu byinshi. Cyangwa se iwacu hari ubushobozi buhagije, bashobora kungurira piano, bashobora kungurira saxo, nkagenda nkiga music hariya, nkabasha gutangira ubuzima. N'ibindi mwabyumvise. Hari ushobora no kuvuga uti njye nkunda inanga kabisa, buriya mfite indoto zo kuzavuza inanga, ukavuga uti ngiye kwigamo hariya, bahita muri Kiberinka Sunset Shine, ngiye muri Kiberinka Sunset Shine. Ubundi ahasigaye inafite website, inafite channel ya YouTube, mwanayikurikira mugakandaho subscribe. Yego, hanyuma abana banyu mubashyigikire mu mpano bafite. Ushobora kuba wenda warakuze uvuga uti sinabonye ubushobozi bwo kwiga, iyo ndamuka nize nari kuba ingenieur, iyo ndamuka nize nari kuba docteur, iyo ndamuka nize. Bimaze kugaragara, cyangwa se ubushakashatsi bwinshi bwagiye bugaragaza ko ababyeyi bashaka kurotorera inzozi zabo mu mibiri y'abana babo akenshi ntibishoboka, cyangwa se niyo bishobotse hazamo conflict, hazamo cyangwa kuki atabikora byose. Ushobora kuvuga uti mfite amafaranga yanjye, umwana wanjye agomba kwiga akiga kaminuza, ariko burya muri entertainment cyangwa se mu rwego rwo kugira ngo anagire umutima utuje, agire n'ikindi kintu ahozaho ahugiraho, muzabyitegereze. Aba bantu b'uruhu rwera ntabwo biga ikintu kimwe.
niyo mpamvu hano umuntu bafunga utubari kubera ko yacuruzaga mu kabari cyangwa se yaserivaga mu kabari, agahita avuga ngo yabuze akazi. Kubera iki? Ntabwo yigeze afata urushinge n'urudodo ngo yige kudoda. Ahandi usanga umuntu avuga ati usanga yiga amashuri asanzwe ariko nimugoroba akajya kwiga gucuranga piyano. Yazabura akazi akajya afata ingofero akagenda akayitega ku muhanda, agahita afata gitari agacurangira abantu akamuha amafaranga. Uhanyuze yakumva asubiyemo indirimbo ya Bob Marley neza, agahita ashyiramo igiceri cyangwa inoti. Nanibaza impamvu hano mu Rwanda bene abo bantu batahaba. Habura iki ngo ibyishimo byacu? Hajemo covid, ariko mbere ya covid reka twibaze ku bundi kubera iki abakire babasha kujya mu tubari ari bo bonyine bashobora kubona igisope? Kuki tutabona igisope ku muhanda? Les artistes de la rue ahandi barahaba, akajya ku nguni y'umuhanda agafata gitari ye, harabo ujya kubona ukabona yakoze nka orchestre, umubiri we wose ni orchestre. Afite ingoma avuza akoresheje ikirenge, agakandagira ku kirenge, umurishyo ugakubita ku ngoma ahetse mu mugongo, ari nako acuranga. Afite violon yashyize ku munwa. Ibi bintu birakenewe, abantu bakidagadura, abantu bakumva ko ubuzima buhari, donc abantu bakumva hari life, ubuzima bukazunguruka abantu ahantu hose. Ntunyura ahantu ngo ubone abantu bacecetse nk'aho bapfushije. Covid wenda reka twe kuvuga cyane kuko covid niyo wenda irimo kugenda ituma ibintu noneho byunyuka kurushaho, ariko na mbere warabibonaga. Ntabwo dushaka kubona abantu bari kugendera kuri skate bazunguruka umujyi bashimisha abantu. Ngo abantu bagire ubuzima, bagire ahantu habe hari dynamique. Iyo ahantu hari ubuzima, cyangwa se si ukuvuga ko ubuzima budahari, ariko nanone ahantu iyo hari active, abantu bagira n'ibitekerezo byagutse, ibitekerezo bikaguka. Umwe akavuga ati nakora iki, undi akavuga ati nakora iki, undi akavuga ati nakora iki. Gusa wenda covid yaranatuvangiye, ni icyorezo kandi tugomba kwirinda, ariko na mbere yacyo wabonaga ko hari utuntu tumwe umuntu afashe coin de la rue agashyiraho, agafata gitari agacuranga, undi wenda akaba yavuza umuduri. Ariko hari abajya bavuza umuduri, ariko ubu ngubu sinzi niba bikinakunda kubera corona, simbizi. Wenda nsoza kuri bino by'iri shuri, bazasoza kwandika tariki 2 z'ukwa karindwi, niko bimeze. Hanyuma gutangira kwiga ni tariki 6 z'ukwa karindwi. Urumva ko abashobora kugira abumva bashishikajwe nabyo mushobora kunyarukirayo. Hanyuma ndaza gusaba mu editor wacu adushyirireho zino nimero zabo, turazishyira heza. Ni 0786 51 077 na 0788 35 851. Aho utumvishe usubize inyuma, kandi amasegonda 10 agenda bireba. Yes, nabwiye rero yuko ariko n'ubundi byose turacyari mu muco, turacyari mu muco nyarwanda. Nagira ngo wenda mvuge ku kintu kimwe. Wabyumvise ko bafite ibyo bazigisha bijyanye na ikinamico, teatre, ikinamico ariyo teatre, kuririmba, kuvuza ingoma, kuvuza inanga, ubuvanganzo, danse moderne, massage, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ariko ibintu bijyanye n'umuco se, philosophie africaine na cyangwa se n'imigenzo nyafurika,
iyo bavuze imigenzo nyafurika abantu benshi bahita bavuga ati buriya yatangiye kuvuga ubupfumu. ariko we reka mbabaza, ubundi buriya mubona ari iki gituma iyo bavuze wenda tuvuge ngo harya ngo ni feye, iyo bavuze ngo feye, iyo bavuze ngo fetishe, iyo bavuze ibintu bijyanye hari abahita banabicira urubanza cyane bagahita bavuga ngo ni amarozi mu mupira w'amaguru. Kuki iyo babivuze, ndagira ngo aka kabazo ukibaza, kuki iyo babivuze abantu benshi bahita bumva football africain? Kuki mudashaka kwiyumvisha yuko, cyangwa se wenda mu buryo buhishe, kuki mudashaka kwiyumvisha yuko wenda n'abandi bashobora kuba babikora ariko bakaba bafite uburyo bibikira ibanga? icyo ni kimwe. Ikindi, nkurikije ari ikiganiro nigeze kumva, usibye ko ntabashije kubonana n'uwo muntu cyangwa se ngo mukurikirane mubaze neza ubwo bushakashatsi uwabutanze, numvise ikiganiro cy'umugabo umwe nsigaye nkunda gukurikira, avuga ko hari ibipimo byatanzwe by'ibijyanye na maji, ibipimo 9 byose ngo biza muri Egypte, ngo ni Misiri na Afurika ni hano, igipimo kimwe cyonyine aba ari cyo isi yose igabana. Ibi bifite ikintu bivuze kandi gikomeye, bifite ikintu bivuze kandi gikomeye. Bisobanuye ko niba ibyo bintu ari byo koko, niba ibipimo 9 byaragiye mu Misiri, kandi iyo bavuze Misiri ngewe buriya nta nubwo numva buriya buso bwa Egiputa gusa, iyo bavuze Misiri nge numva Afurika, kuko Misiri bivuga igikara nyine, Egiputa izuba, batwitswe n'izuba, hazamo na Ethiopia n'ibiki, ab'uruhu rw'umukara, ab'uruhu rwirabura, nubwo uyu munsi Egypte nyirizina ituwe n'Abarabu kubera uruvange rw'abitwa ababeriberi n'abataliyani n'abagereki bo hakurya, bikagenda bikabyara ruriya ruhu mubona rw'Abarabu. Ariko bavuga ko mu myaka itari munsi ya 300 uhereye none ugasubira inyuma, abaturage batuye hari 300, 400 cyangwa 500. Abaturage bari hariya ntago ari kuri bari bameze. Ikimenyetso cya mbere kibigaragaza ni ibisitatu byagiye bisangwa muri kiriya gice, amasitatu nyine y'abafarao, abami bagiye bahayobora, byagiye bisangwa barabikasa amazuru kugira ngo bitagaragara yuko bari bafite amazuru ya kirabura, yandi agaye. Donc basibanganya ibimenyetso ko hari ahahoze hatuwe n'abirabura, icyo tukihorera. Ariko ni ukuvuga ngo bibaye ngombwa yuko icyo kintu cyo kuvuga ngo ibipimo 9 byabaye by'Abanyegiputa, igipimo kimwe cyonyine aba aricyo gikwirakwira isi yose, byaba bisobanuye ko imbaraga ndengakamere n'imbaraga zikora ibitangaza ubundi ni hano muri Afurika. Cyangwa nushaka unafata ushyiremo aka karere k'ibiyaga bigari ukajyaho cyane, bitewe n'ibimenyetso bigiye bitandukanye, isoko ya Nili n'iki, kuko iyo Egiputa ibeshwaho nuko Nili yabashije gutemba ikagerayo, kandi iyo Nili ifata isoko hano. Bivuze ikintu gikomeye cyane. Ibyo bivuze ikintu gikomeye cyane abantu benshi baba badashaka kumva, cyangwa se ushatse kukivuga bakamucumiza hasi kugira ngo atongera no kubivuga. Ariko nsukuri wakuryamira igihe kingana iki? Bivuze rero yuko mu bijyanye no kwigisha ubugeni, natangiye mvuga ngo ese ni ngombwa? Kuba ngombwa byo ni ngombwa. Kuba ngombwa byo ni ngombwa kuko iyo witegereje ubona hari ukuntu twitakaje, donc hari ukuntu twatakaye, hari ukuntu tutakiri, ku buryo uramutse uzuye nk'umuntu wo mu 1700 wabaga muri kano gace, ukamuzura ukamutereka hano, ashobora kuvuga ati hano ntago ari mu Rwanda, ahangaha n'ahandi hantu munshyize,
cyangwa wenda ugasanga n'ururimi turimo kuvuga nta narwumvise, bitewe n'uko rwagiye ruhindagurika, rwajemo amashati, ruzamo amajipo n'amapantaro, igihe habaga yasize hari inkanda n'impuzu, ibyo rero ntibyumvikana. yahasanga udukoryo twinshi akabura icyo afata n'icyo areka. ariko niba tugomba niba ishuri ry'ubugeni rikenewe, ubugeni ni na bwiza, sibyo? ni ukuvuga ngo nari ndimo nkubwira nyine kongera guhembera bwa bumana. kandi rimwe na rimwe iyo tuvuze bino, abantu badashaka kubyumva bahita bavuga ngo ngo ibyo ngibyo se ngo mutangiye kwigira imana, ariko Bibiliya irabivuga ko turi utumana duto. cyangwa se nanone utavuze ngo wenda icyo cy'utumana reka tukihorere, ariko tuzi ko Yesu twabwiwe ni Imana turi kumwe, Imana iri muri twe. ubwo rero kubera ko mu by'ukuri atari uriya Muyahudi cyangwa wavukiye i Nazareti, bavuga ngo ni Nazareti abandi ngo ni Betelehemu rukabura gica, kubera ko tuzi neza yuko ari umuntu uba muri twebwe. uwo nguwo uba muri twe, njye nkunda kugereranya n'umutimanama, twongere tuwubyutse, twongere tuwuhe imbaraga umutimanama wacu. abana n'abakuru, abayobozi n'abayoborwa bumve umutimanama, bumve n'icyo umaze, bumve n'icyo bawukoresha kugira ngo tubashe kuzamuka tukajya hejuru. iri shuri ry'ubugeni nibyo ni ishuri ry'ubugeni, birajya gusa na Ingara Creative Arts Network, aho tuvuga tuti twafata abantu bacu nubwo tutari twabona ubushobozi bwo kubigisha twebwe ubwacu, tukabajyana muri Kiberinka, twabafasha tukabashyira wa wundi dufatanya n'ubundi ubigisha gukora imigano, twabafata tukabashyira umuntu uri hariya udoda. kuko iki ngiki ni cy'urubyiruko rukeneye iki? Rukeneye yuko bigira ku birenge by'abababanjirije. twebwe nicyo Ingara dukora. ni ukuvuga ngo turakubwira ngo aho kugira ngo wicare hariya wumva ugomba kureba filime magana angahe, wumva ugomba kureba bizarangira urebye porno. komeje gukurikira ICAN TV. ICAN ni Ingara Creative Arts Network, ihuriro ry'abanyabugeni batandukanye bitewe na buri muntu icyo akora, gahunda afite. tukagenda tuganira, twunganirana, duhana ibitekerezo. uwo dushobora kugira inama tukayimugira, uwo dushobora kurangira tukamurangira ku buntu, nta mafaranga tuzaguca. n'uzaza kutubaza ngo ese mwampaye nimero y'abantu borora inzuki mu rugero, ntabwo nzaguca amafaranga numbaza ngo ese nabona shia seeds gute. abo narangiye mu mezi yashize bakabyumva, nkabarangira aho bagura imbuto bakayigura, barahinze bareza, bamwe bananzaniye umusaruro hano. uwo ni umugisha. umuntu agafata ibiro 10 bya shia seeds, ukuntu zihenda akabinzanira, bitewe kandi imbuto yarayitwaye anyishyuye, ariko yamara kuzeza akumva ibyishimo biramusaze, agateruraho ibiro 10 akabinzanira. ntabwo twega tureba ngo tugiye guhembwa ako kanya. nunashaka ibihembo by'ako kanya bizakugora kubibona. nibyo koko ushobora kumbwira ko ushaka kwivuza, nkakurikiza wenda imiti ukeneye, nkabona ko kuyibona nanjye bizansaba amafaranga, nkagira amafaranga runaka nguca, ariko ntabwo ikiba kigenderewe si amafaranga yawe. ku bwanjye ndamutse mbashije no kukubwira nti rara murebe mu zuba urakira, ukanyemerera ugakoreshwa kwizera ukareba mu zuba ugakira, nakwishima kurusha ko wampa amafaranga yawe. nka Ingara Creative Arts, ukuntu wenda tugenda tubyibazamo, tugenda tuganira n'abantu benshi batandukanye. hano impamvu wenda ibingibi mfata umwanya nkabyibazaho, ni uko iyo urebye abantu bameze nk'aho Imana irwanya umuco nyarwanda.
donc abantu bameze nk'aho imana ihanganye n'umuco nyarwanda. Ariko bavandi, mwakangutse mukibaza iyo mana irwanya umuco nyarwanda iyo ari yo. ubwo ko ngako ntabwo ari urubori, nyamara urwo ni urubori, ni urubori kuko uvuga umuco nyarwanda, uvuga kuvurisha ibyatsi, uvuga guca imyeyo, ukabona hari abantu biteguye ewana bamaze kuba arme, bambariye urugamba. ejo umuvuzi wa kinyarwanda nemera njyewe, kuko nta mpamvu yo kugira umuntu uwo ari we wese mvuga ngo ibi n'ibi simbyemeranya nawe, bibi intambara. N'abapasiteri ndabemera kandi ibi ngibi njya mbibabwira. Uriya Rutanga rw'amaboko yavuze ku bintu bijyanye yavuze kuri Nyiragongo, aravuga ngo abazimu bacu batazima, ngo baturinde. Nta myemerere ye afitiye uburenganzira, my friends, afitiye uburenganzira. Hahise haza umuntu ahita amubwira ngo Imana ikubabarire, ngo Imana ikubabarire. Imana irwanya umuco? Ese umuco si Imana yemeye ko twisanga mu Rwanda muri uwo muco? Mutekereze kabiri kuri kano kantu. Yes, aho ngaho rero mpita mafatira nkavuga ngo ese twakagombye gutekereza gute ku bumana muri ibi bintu turimo gutekereza gukora bijyanye na art. Kuvuga ngo mugwiza turashaka gushyiraho ishuri, turashaka gushyiraho, twababwira imaze kujyaho deja bijya gusa nk'ibyacu, ariko nta nubwo bisa cyane. Buriya haba hagiye harimo, buri muntu buriya aba afite sekere ye. Ni nayo mpamvu gushyigikira uwa dede ntabwo bintera ubwoba na gatoya, kuko ahubwo kumushyigikira ni ukwishyigikira, kuko uwa dede ni njyewe, nanjye ndiwe. Sinzi niba ibi bintu ariko mubyumva. Ubundi ibi bintu murabyumva? Murumva ko uwa dede aramutse akoze ishuri rikareyusisa, mugwiza nawe aba areyusishe, rikabasha gutsinda, rikabasha kuzamuka, mugwiza nawe abasha kuzamuka. Murabyumva bino bintu? Cyangwa turi aho ngaho buri muntu agomba kwihugiraho individualisme, cya kintu cya capitalisme cyamaze kutwarikamo, turumva buri muntu agomba gukurura yishyura, undi agakurura yishyura. Et pourtant Rutanga rw'amaboko nagira isomo atanga, umuntu akaryumva, mugwiza agatanga irindi, undi muntu akaryumva. Uku niko tuzubaka umuco, tukongera tukawugarura mu nzira yawo. Kubera iki? Ubundi umuco ni ubuzima. I said it. Umuco ni ubuzima. Art is life. Life is art. Culture is life. Life is culture. Abantu benshi bamaze kubyumva, twakubaka ikintu kivuga ngo burya bwose. Hari n'abagize ubwoba kuko nacanye ububani, banacanye wood. Hari abagize ubwoba. Hari n'abahangayikishijwe nuko nacanye buji. Kandi ni ibintu bisanzwe. None se ngumye niya misasi hano gutya zigenda ziza n'inzuki ziba ziza zikurikiye zakambuca nirwa n'inganga. Kubera iki kandi nshobora gushyiraho buji hano? Ntugire ubwoba. Ahubwo icyo kintu cy'ubwoba wongere ugitekerezeho, urebe niba atari yo shitani bakubitsemo. Wa munyarwanda wigiriraga icyizere, wa munyarwanda wumvaga nta wamuhangara, bwa buzima bakigerera wa kane Rwabugiri bagahagarara akavuga ati nta muntu wanjye muzakura ahangaha, bagahangana n'abakoroni n'abacuruzi ba biriya commerce triangulaire baje kubatwara abantu ngo bajye kubagira abacakara. Noneho bakavuga bati bano bantu ntabwo tuzabashobora. Ejo narimo kureba urutonde, murabizi mba ku mbuga nkoranyambaga, ni ejo se n'uyu munsi, umuntu witwa Abanyarwanda Barundi yashyizeho urutonde rw'ukuntu structure y'ukuntu igihugu cyabaga kiyoboye guhera ku mwami kugeza ku bari abakuru b'isibo, abakuru b'imiryango,
kugeza ku bakuru b'imiryango. Ubwo buryo u Rwanda rwari ruyobowe, abakoloni ntabwo bari barabashije kurutoboreramo. Byabaye ngombwa ko basubira inyuma bajya gushaka kuzana igitabo n'ishapure n'ishusho ya Yezu na Bikira Mariya. Utabyemeye akicwa, utabyemeye agacirwa ishyanga. Icyo ngicyo cyo ni amateka, ntimumvuge ko noneho ngo ari byo mbahimbiye, sibyo? Bivuze iki bino bintu? Kuki ubundi nkunda kubyitsitsaho, cyangwa rimwe na rimwe abantu bakananyumva nayo bakavuga ati mugore avuga politiki azadukora, nimuzongere gutuma akandagira aha ngaha, mumuheze mumuhe akato, mumwamagana isuka n'agataro, muziyamagana ntabwo muzi ibyo mwamagana, muziyamagana. Ni ukuvuga ngo nimbyita ubuganamana ndaba mbipfobeje, nimbyita iyobokamana nabwo ndaba mbipfobeje, ndaba mbishyize hasi. Ni ukuvuga ngo umuco wacu no kugaruka ku muco, cyangwa se kuwugarura, kongera kuwubagarira no kuwusigasira no gufata no kongera. Ubushize turi mu itorero hari umwitozo twagiraga wo gufata agatenesi bakagashyira ku ndodo, noneho buri wese agafata urudodo n'undi hano n'indodora. Munyibutse neza uriya mwitozo harya ni uriya nabaga ndi kureba gutya ubukonje bwananyiciye munsi y'ikirunga ngo nakibonye hashize iminsi 3. Noneho mugaterura, wibaza umwe ateruye urudodo hano undi ateruye, abantu nk'umunani mugaterura kugira ngo ka gatenesi muzageze hejuru kataguye. Uko niko. Ariko ubundi reka mbabaza, amasomo mwaherewe mu itorero musigaye mwarayashyize he? Kuko musigaye mumeze nkaho mutanakibyitayeho, kandi shamu kivayo mwari mufite ububyutse. Ubundi burahari n'umwe mwagombaga guhita mufatirwa n'iryo shuri mukarikora, n'iyo radiyo mukayishinga, n'ibyo biki byose mukabikora, mwarangiza. Ariko simbizi, ishyaka mba numva mfite ishyaka numva ryaterura nk'igikamyo. Ni ukuvuga ngo mu bintu byose twakora, nkurikije ukuntu mbyumva hano mba mbaye ibitekerezo byanjye, hakagombye kuzamo le centre ikaba Imana. Ntuze kumbwira ngo tuyita ngo Allah, ngo twege tuyita Yehova, ngo twege tuyita ngo Bahawula, ngo twege ngo tuyita, abandi bayita ngo ikira, ngo tuyita Godi, ngo abandi ngo bayita Katonda, ngo abandi ngo bayita Nzambe. Ntuze kumbwira ibyo ngibyo. Dufite uko Abanyarwanda twumvaga Imana. Ni Imana ihoraho, ni Imana ishobora byose, ni Imana rubasha, ni Imana rugira, ni Imana rurema, ni Nyagasani, nusumba byose nyine. Ni Imana ya yindi itera amapfa igatera naho bahahira, irimo byose. Donc Imana iri byose. Ibyo kuvuga ngo iravuga bigakoreka, uriya nawe wavuga bigakoreka, rega wabyizeye. Yesu se ntiyabibabwiye? Yarababwiye ati uramutse ufite ukwizera wabwira uyu musozi ngo imuka hano, ukawimura ukawushyira hariya. Ariko imisozi ntabwo ari imisozi nk'iriya ya Nyiragongo irimo kuruka, imisozi y'ibitekerezo byawe cyangwa n'ibibazo byawe byagushajije ku buryo wumva bidateze kuzakemuka, ukibwira ko bitakemuka. Kubera iki? Kuko warangije kwishyiramo ko bitakemuka, nyine warangije kubiremera statut, wabihaye n'inyito. Ntibishoboka, wabyise ntibishoboka. Numara kubyita ntibishoboka, nyine ubwo ntuzategereze ko bizashoboka ku mbaraga zande wundi zitari zawe. Hano ntegura kino kiganiro narebye ku tuntu dutandukanye, ariko nza no kureba ku kamaro k'umuco wacu. Ishuri ry'ubuvanganzo, ishuri ry'ubugeni rirakenewe, sibyo? Ariko rigomba kuba ryubakiye kuki? Niba tudashaka ko
niba ntago mvuga kuri iri ngiri ry'uyu muvandimwe, murabizi nababwiye ndarishyigikiye pe 100%, wenda hatazagera n'ubona iki kiganiro akanyumva nabi, sibyo? Ariko nari ndimo kubabwira, iyo dufashije abana batandukanye, abantu, kuko ntabwo hano tujya tuvuga ngo imyaka ngo iyi ngiyi ngo ntuyirenze. Ushobora kuza ufite 40 ukavuga uti ndashaka ko mu myaka 10 nzaba mfashe pansiyo rwose, leta cyangwa se undi mukoresha uwo ari we wese ndumva ngomba gukomeza kumukora, ariko nkagira n'akantu nikorera. Mwanyeretse ukuntu nagura imigina y'ibihumyo, cyangwa mukanyereka ukuntu nagura imizinga, ahangaha turagufasha. Ni ukuvuga ngo hagomba kuzamo muri ibi bintu byose umuntu agenda akora ugira gutya, hagomba kuzamo n'ubunyangamugayo, no kumvira umutimanama. Biratangaje kubona umuntu aza akambwira ati mbabarira nagize ibibazo, korona yantwaye amafaranga gutya na gutya na gutya, akabinsobanurira nkamwumva, nareba ukuntu ameze, nkagenda nkamusoromera umuti nkawumuha, nkaheruka nkumuha ntazagaruke. Ntabwo byabagaho, ntabwo kera mu kinyarwanda byabagaho ko usoromera umuntu umuti. Aho niho abaganga batangiye kwigira amayeri yo kugira ngo barebe ko nabo basavayivinga, batangira kwiga icyitwa kingi ya shamba. Aho ni muri Kongo. Ubu ko bitagihura, bwazanywe nuko yaherezaga umuntu umuti akagenda agiye. Aho ni nyuma cyane, ubundi imbere nta nubwo umuti wagurishwaga. Wahaga umuntu umuti akazagaruka ashoreye ikimasa, akakubwira ati umva, wankijije ibinyoro, nkiza ibibembe, cyangwa wankijije zino ndwara zindi z'uruhu za eczema, buriya nazo turazivura, wankijije se indwara nini, none rwose nabonye nta kindi nakwitura usibye kukuzanira iki kimasa, ucyorore, igihe nikigera uzagishore, uvanemo icyatuma ubona nawe inyana, kuko nabonye gutinda ngategereza ko nabona inyana bidakunda, nkuzaniye kino kimasa. Ariko ubunyangamugayo ntabwo buhari. Bwakuweho n'iki? Bwakuweho nuko abantu batangiye kwigishwa yuko Imana ibabarira ibyaha. Ku ruhande rumwe ni byiza, ariko abanyarwanda bose uko nguko, abanyarwanda bo barakubwira ngo inzara irashira ariko igihemu ntigishira. Uzi impamvu babivugaga gutyo? Byatumaga buri muntu yirinda igihemu, akirinda guhemuka, akirinda kuba bihemu. Aho kugira ngo, kuko nta bintu byo kuvuga ngo ibyo se ni ibiki, ahubwo byabaga ngombwa bamwe bagatorongera bakarenga, bakazashaka aho bajya gusuhukira, akazagaruka ashobora gusanura ibyo yangije, aho kugira ngo agume aho ngaho ari umunyamakosa, adashobora guhabwa ku nzoga abandi bari kunywaho, wakoraga ibikosa by'ibidega akigira nabi, bamucaga no mu gitaramo ntazongere kuzajya aza gutaramira hagati y'abagabo kandi ari rero ibintu by'ubuhemu abantu bagomba kubyigishwa byo. Donc hakabaho philosophie africaine, philosophie rwandaise, abantu bakigishwa, bien sûr bakigishwa gukora ibyo ngibyo, ariko bakigishwa no kuvuga ngo ibi bintu ko mbibonye muri ubu buryo, nka mbibonye ku buntu, ese nimbirangiza ngatangira kwinjinjiza amafaranga ya naya, ese nzagaruka inyuma menye yuko umugisha nawe ukuye muri icon, kandi ko hari undi uri inyuma nawe uwukeneye, wenda ntange si amaturo, wenda ntangemo ikintu cyafasha abandi bari inyuma yanjye. Ariko ubwo bunyangamugayo niba budahari, tuzakomeza dukorere mu gihombo, dukomeza dusekerwe, urumva ni ikibazo. Wenda ahangaha reka ne gutinda cyane kuri ibi ngibi, kuko ni abantu benshi tumaze gufasha, nubwo tuba tutari twabasha kubazana hano ngo babahe ubuhamya, ariko nta nubwo ari nabyo ngombwa cyane, kuko buriya abantu benshi baracyafite ikintu cyo kuvuga ngo umuntu naguhesha ukuboko kw'iburyo ukw'ibumoso niko ukabimenye. Nuko nk'uko ibintu bimeze. Pourtant twebwe mu kinyarwanda umuntu yishimiraga gushimira uwamushimiye, uwamugiriye neza.
yishimiraga gushimira uwamugiriye neza. Ibyo byatumaga niba ayikani ihaye umuntu inka, uwo muntu arashimishwa no kuza gutanga ubuhamya avuga ati hano bampaye inka. Ariko ubu ngubu ubwira umuntu uti none se watanze ubuhamya basi niba udashobora no kutwishyura amafaranga twakuvuriye waje ugatanga, keretse umusaza umwe mubona atangiriyeho kuvura kandi yaranyishyuye ariko yarambwiye ati nubona uburyo uzaze, aba mu ntara, uzaze rwose. Icyo gihe yari afite ikibazo cya pararizi, uruhande rwose rwarabaye gutya, ariko ubu ngubu yasubiye mu kazi ke, ntabwo yasubiye mu bushoferi nyirizina, ariko ubu ngubu yashinze akaduka aho ngaho iwabo ku gasantere mu cyaro, arimo aracuruza. Tujya tuvugana rimwe na rimwe akambwira ati wabuze iki kugira ngo uze kundeba ko nakize rwose kandi ko nakijijwe n'umuti wawe. Umuti namuhaye icyo gihe ninyirangiza kwiga, namuhaye akantu bita power mat, ndakavuze kandi ntadufite ngo ntubahe. Ni utuntu tw'uduplastique ukandagiraho buri mu gitondo. Iyo guhaye gahunda ukayikurikiza, buri mu gitondo ukajya ugakandagiraho, indwara zose zirakira zijyanye n'imitsi na pararizi irimo. Donc ni reflexology uba urimo kwikorera iwawe mu rugo. Cyane cyane ko abantu bavuga ko abajya muri reflexology nyine bavuga ko seance ihenda cyane. Ubwo rero ni ukuvuga ngo ubutandukanye nabyo, iyo ukaguze uba ufite reflexology iwawe mu rugo, ubyuka wikorera buri mu gitondo, umubiri ugishyushye, utari wabanza gusohoka ngo ujye ahandi hantu. Buriya hari ibintu nyine dukora by'amaburakindi, ariko ubundi ni ukuvuga ngo reflexology cyangwa se n'ibi bintu bya massage, n'ibyo byo kwinanura abanyarwanda kera bagiraga, nubwo wese rimwe na rimwe tunabyibagirwa, bigira efe nziza iyo ubikoze ukibyuka utari wasohoka hanze. Abanyarwanda barabanga utari wagira uvugisha, ngo utari wafagira ikintu urya, ariko byabaga byose bifite icyo bivuze. Nari navuze ngo ba bantu bagenge batugisha inama zitandukanye, abashaka korora inzuki, abifuza guhinga ibihingwa bitandukanye birimo nka chia seeds, sesame, flax seeds, clou de girofle. Nyine ubwo nayo tuzamenya ubundi boneka bahinze iki, kuko tubona kuri yo twumye, ariko ukabona niyo wagashyira mu gitaka sinzi niba kamera, kaba kameze nk'akarabo katabanje kwera neza. Za basilic, za romarin, za curcuma, cumin, tangawizi na tungurusumu n'ibindi. Mukomeze nyine mugende mutugisha inama kuri 0788350667. Umuntu ufite imigina y'ibihumyo nawe ahamagara iyo nimero atubwire, kuko uwo twajyaga tubarangira mu minsi yashize yakoze indi projet iby'ibihumyo ababyihoreye. Haramutse hari umuntu ufite imigina y'ibihumyo ushaka kugurisha, udukontakte tukurangira abantu, ntacyo tugusaba, turakurangira nyine. Nubishaka, niwumva bigutanta cyangwa se uzatubwira uti mubigere gutya na gutya, ni uburenganzira bwawe, ntabwo ari itegeko. Ubundi insengero zose zakagombye kuba zikora gutya. Izi nsengero zose zifunze, mukoze neza mugatekereza niba koko ibyo mukora ari inyungu za rubanda, kandi ari akaba ari amaturo ya rubanda yari yubatse ziriya nsengero, muzifungure mushyiremo udukiriro, abana bacu bigi, baze tuzajya dutanga imisanzu, tugure imashini zidoda, tugure iranda zibaza ibiti, dushake indodo n'inshinge, dushake za crochet. Abantu bafite umushinga wo kwigisha abana gukora imitako myiza cyane mu migano, babura aho bakorera, insengero zifunze. Ariko biriya na leta yakagombye kubijyamo. Kubera iki ibintu byubakwa ku butaka bw'u Rwanda, bikubakwa ku butaka bw'u Rwanda, mwanyuma mukabifunga kandi byarubakishijwe ubutunzi bw'abanyarwanda, mwanyuma mukabifunga ngo nuko ngo haje corona. Fine, haje corona ituma abantu badahura ngo babe benshi, ariko mushobora gushyiramo abana 10 ku rusengero rwa metero kare 20. Se buriya insengero ziba zifite n'ubutaka shaho, metero nka 30 kuri 30 ari ikintu kiri aho ngaho cyazamuwe bagashyiraho imisaraba hejuru.
mushyiremo, aho kugira ngo ziriya nzu zisenyuke cyangwa zipfe ubusa zirengerwe n'ibyatsi, mushyiremo udukiriro. n'i Burayi barazifashe bazigira amaduka, bazishyiramo za jimu tonike. Afurika ntabwo yatera imbere, ntabwo yatera imbere. Ko tujya kubona tukabona Chelsea ngo yakinnye n'ibiki n'ibiki, ukabona ngo baserebuye, ukabona abantu n'uruvuganzoka. Hari uwambwiye ngo nuko baba bakingiwe. Reka da, wenda ngo baba bakingiwe n'ibyo, ariko se nta cyakorwa hano. Abantu, uru rubyiruko rwacu rurimo kwandagara mu dusobanuye no mu tuntu tudashinga no mu biyobyabwenge n'iki, bakabona ahantu baba okipe. Ndimo kuvuga ku bintu bitandukanye byakabaye bijya mu ishuri ry'ubugeni. Umuco wo guca imyeyo buriya uzigishwa nande? Ndabyibuka muri za 2015 cyangwa 14 se, nza kuvuga umwaka ndibeshya, reka nayo kuvuga umwaka. Icyo gihe ni inkuru yanyuze ku Gihe, hari abantu nyine bibavuga bati ariko amasomo yo guca imyeyo, amasomo yo gutegura abakobwa kuki atashyirwa mu nteganyanyigisho mu nteganyanyigisho nyine za Mineduc, ngo abanyeshuri babyigishwe guhera ku myaka 12 batangire kubyigishwa. Ndabyibuka wari umuyobozi w'iriya nteko y'ururimi nyarwanda n'umuco, bayitaga RARC, nta nubwo ihari, nsuhuza abantu bayikoramo cyangwa se bayikoragamo, nyine mbasuhuza mwese. Yasubije ko ibyo bintu byigishirizwa mu miryango, ko nta mpamvu yo kubishyira mu nteganyanyigisho za Minisiteri y'Uburezi. Ariko njyewe navuga ngo ese abana baba mu miryango ryari? Ese mwibuka ko hari ukuntu uwo muco ugihari, abana bihuzaga ari 10-15 bagahurira mu cyo bitaga urubohero, bakaba bakomeza kuganira, bakavuga no kuri ibyo ngibyo, uwabyigishijwe na nyirasenge n'uwabyigishijwe na nyina, bakerekera abandi, noneho cya gikorwa kigakorwa. Kandi hari ikindi kintu abantu birengagiza, hari ikintu abantu batumva, cyangwa se wenda bamwe baracyumva bakanicecekera bakavuga ati reka ntabwo twabivamo, nitujya muri biriya bintu turaba tugiye mu bintu byinshi. Ntabwo guca imyeyo, ntibakavuge guca imyeyo ngo mwumve ririya kurura rya biriya bagomba kuba bakurura. Harimo filozofi ihambaye abantu benshi batari basobanukirwa, n'abagerageje kuyivugaho baravuga ngo ni ugutuma ngo umugore ngo yigarurire umugabo we, ngo umugabo ntazamuca inyuma. Cyore, kandi umugabo yarabaga afite abagore barenze umwe, gute se? Icyo ngicyo cyo rwose nashyiramo nka 30% kucyemeza ko umugore waciye imyeyo intego ari ukwigarurira umugabo we, ngo ntabe yamuca inyuma, ngo no kurinda umugabo gushurashura. Cyakora akantu kamwe bajya bavuga ni ibijyanye n'umwambaro w'umubyeyi kimara kubyara. Iki n'abaganga barakikubwira kabisa. Iyo waciye imyeyo n'iyo utaciye imyeyo imaze kubyara biba bitandukanye pe. Hanyuma ibijyanye no guhesha umukobwa ikuzo muri famiye, nabyo wenda umuntu yabiha nka 50%. Hanyuma hari akandi bavugaga ngo ko uwamaze gukora imibonano mpuzabitsina adashobora gukuna ngo agwize. Ibi ngibi byabaga byihishwe inyuma n'ikintu cyo gushishikariza abakobwa kuguma ari amasugi, kandi cyabaga ari ikintu cyiza. Uwagikurikizaga yabonaga inyungu zacyo hanyuma, sibyo? Tujye tubwizanya ukuri. Wenda ahangaha wanavuga uti none se nk'umuntu rwose yafashwe ku ngufu, nyine ni ikibazo umuco wacu waratakaye. Umuntu afata umuntu ku ngufu gute? Umuntu asambanya umwana w'imyaka 7-8 gute? za ndangagaciro zaturangaga zapfuye, wa muco nyarwanda warangiye, wa mutima nama wangijwe. Abantu ntabwo bagifite umutima mana, abantu basigaye barabaye ibishushungwe, babaye ibintu by'ibigendajuru biri aho ngaho, babaye ibihindugembe.
bazakomeza no kuba ibihindugembe igihe cyose bagifite imana basenga ibaturuka kure itabarimo mo imbere, imana itari muri wowe. Igihe cyose uzasenga imana iva hanze yawe ikuzanira amategeko. muzasome amategeko y'ibyitwa ya Kemeti, ari amategeko y'abanyegiputa bayita ngo iki harya, ari amategeko 42 ya Mahati, muzayasome. Iyo baravuga ngo niyemeje sinziba, sinzica, sinzasambanya umuntu ku ngufu, sinzafata umugore ku ngufu, sinzasambanya, sinzambura umwana ubusugi. None se muragira ngo bigende bite? Ngo hazagamo no gusendwa kwabaga ataraciye imyeyo. Byazagamo kubera iki? Nababwiye ngo gukuna cyangwa guca imyeyo harimo filozofi irenze. Kubera iki? Kubera ko n'uwo mwanya yafashe no kubitekerezaho, iyo concentration, uko kwiyemeza, uko gufata umwanya gatuza kumva ko icyo kintu agomba kugikora, uko kumvira, yes, uko kubasha kumvira icyo gikorwa akagikora, kikamubabaza akemera akagikora akiri umwana w'umukobwa. Buriya abana b'abakobwa baba batari batangira gutekereza ibintu byinshi cyane. Iyo umuntu abyaye nibwo atangira kuvuga ngo mama burya ari umubyeyi we, ngo yarakoze we. Nkanjye narabyaye mbyara mama yaramaze gupfa, ndavuga niyo mama haba. Nari kujya mu isoko nkamugurira igitenge nkamubwira nti mama warakoze kumbyara. Iyo ubyaye nibwo umenya, iyo ubyaye nibwo uca bugufi ugatangira kumenya what is umubyeyi. Mbere hose ubutangira nushaka ntuzongere kumbyara. Hari abana bajya babwira ababyeyi gutyo ngo ntuzongere kumbyara, bajya babikora. Hari ababitinyuka kubwira ise wamubyaye ngo ntuzongere kuba data, dore aho rigeze. Narababonye benshi babwiye ba nyina ngo ntuzambyare, uzirorerere, wambyariye iki? Uratinyuka ukabaza umubyeyi ngo, ukabwira umubyeyi ngo ntazongere kukubyara? Nta makuru ufite. Ukomeza wiyaturiyeho uwo muvumo uzumirwa. Rero hano wenda dusoza kugira ngo twe kunabarambira, ni ikintu ni ukuvuga ngo ikintu kijyanye n'ishuri ry'ubugeni cyangwa se ishuri ryakwigisha ibintu bijyanye n'umuco ntirizasige ikintu gikomeye kurusha ibindi, aricyo ubumana. Donc nimvuga kwegera imana nabwo naba mbipfobeje wa mugani nka kumwe natangiye. Ni ukuvuga ngo wegera ikintu kitakurimo, wegera ikintu kitari kumwe nawe. Kandi nabira bavuga ngo Yesu ngo ni Emmanuel turi kumwe, nabyo numva bipfobeje. Yesu ni Imana iturimo, iri muri twe. Uwo mutima nama utubamo uduha gukomeza, uduha gushikama ku kintu nubwo cyaba cyari cyatunaniye. Abantu bakaza bakaguca intege, abantu bakagucecekesha, abantu bakakubwira ngo zibaho ngaho, abandi bakakubwira ibyo bishakiye, ariko ntucike intege, ugakomeza ugapersevera bitewe n'icyo uzi ugamije. Ibanga riri cyangwa se filozofi ihambaye iri inyuma yo guca imyeyo cyangwa se no guha agaciro umukobwa wabaga yaraciye imyeyo, nta yindi nuko yabaga ari umuntu ushobora kuzanahanganira urugo. Abantu benshi bazi yuko ngo zubakwaga n'abagabo. Kare umugabo yabaga hari fine, yabaga hari nyine nk'icyubahiro cy'urugo, urinda urugo, urinda umutware w'umuryango. Ariko ugiye muri indani noneho ukamenya neza umugore yari iki ku muryango. Abagore ahubwo si urugo rufite umugore utazi guhingisha rwagiraga icyo rutunga. Abahinzi se bagiye bakabisibasiba bakigarukira. Umugabo yajyanye inka mu gisambu cyangwa se yagiye kuhakwa, yagiye gufata igihe kwa shebuja,
umugore yasigaraga yarakenyeye agakenyera agafunga ubundi agahagararira abahinzi kugira ngo ya marwa benze baza guha abahinzi batayanywera ubusa. We wowe warangiza ukaza ukavuga ngo abagore ba mbere y'ubukoroni batari babwirwa yuko aribo bazanye icyaha mu isi. Umugore ntabwo ari umuntu, umugani wo wamusize umugore. Hanyuma ukaza ukavuga uti buriya guca imyeyo byari umutako, byari umwambaro w'ababyeyi, byari kuzashimisha umugabo no gutuma ataguca inyuma. Ntabwo ari ibyo gusa, uko kwemera ubwo bubabare, uko kwemera nuko gutinya icyo gisebo, kuko ngo bakwitaga nyirakirimo ubusa, abandi bakamwita keso karangaye. Ariko uwabaga yarabikoze neza umugabo akamutangira ubuhamya mu muryango ko ngo hari imihango yakorwaga, bamwe bajyanaga inzoga isomyeho ngira ngo n'uhatakaje ubusugi, abandi bakajyana ikibabi sinibuka neza. Nuko gutinya kuzaseba byaramukurikiranaga no mu bugore bwe, akumva ko agomba guhatanira umuryango we kugira ngo umuryango we utazaseba, umuryango we utazandavura, atazarwaza bwaki. Umugore warwazaga bwaki, ariko abantu batangiye kurwaza bwaki cyane aho ibintu bitangiriye kugenda bizamo n'inzara n'ibikina za ruzagayura. Ubundi abantu babagaho baharirana, ugasanga igice runaka hari ibiryo kitarya kugira ngo ikindi gice nacyo kize kubibona. None abantu bariye intama, barya amagi, barya inuma, barya inkware, barya inkwavu, hari ibintu abantu bataryaga ubundi buriya. Ako nako ni akandi kantu twazaganira ikindi. Irangira ukuntu umuntu w'umworozi atinyuka agafata urukwavu akarurya. Abashumba se bazarya iki? Abapadiri bera baje bigisha abantu kurya amagi. Amagi bayatogosanyaga n'ibijumba akaribwa n'abana, ibishishwa bakabijugunya kure kugira ngo inkoko zitabibona zikabirya zikazajya kwarura mu cyari. Ubundi buriya ukuntu twangijwe twagejejwe n'aho twumvishwa ko u Rwanda nta kintu rwagiraga, ko insina zavuye Brezil, ko karote zavuye aha, ko amateke yavuye. Nuko Imana yaremye u Rwanda ntiyaruhe ibihingwa rero. Mama ngo twagiraga ngo amasaka, ngo n'inzuzi, ngo niba ari n'iki. Nuko cyangwa ahubwo imbuto zimwe zagiye zicibwa ntizabungabungwa kugira ngo bazazigarure nyuma batubwira ko zivuye ahandi. Ngo u Rwanda ngo ntirwagiraga amashaza, u Rwanda ngo ntirwagiraga ibiki bindi numvise, ngo nta mapapayi rwagiraga, ngo ntabwo rwagiraga inanasi. Abantu bari bake batarandavura ngo bamenye ko biribwa, ariko byabaga bihari, my friends, byabaga bihari. Urumva ntabwo Imana yaremye kino gice cyegereye ekwateri. Murabona ko ni ahantu izuba rirasa rigahita, kandi izuba niryo ribeshaho ibintu byose. Nuko nigeze no kubivuga mu kiganiro abantu bakanseka ngo ndashaka gusenga izuba, ariko nzabereka preuve. Mu gikari hano iwanjye uyu munsi nahabonye ubundi bwoko bw'imboga zahameze, ntekereza ko zishobora kuba zaraje mu muvu w'amazi aturuka mu zindi ngo akanyura hafi aho ngaho gutya, cyangwa se zaje mu muyaga, cyangwa zaje mu bene ako kantu iyo nkabonye ntabwo njya ntuma gapfa. Nshobora kugenda ndandura ibyatsi nkarandura ibyatsi, ariko nakageraho nkakabagarira kandi ari ku isima. Nzabereka ukuntu ntangiye ndimo gufata imboga zeze ku isima. Imbuto ni ibitangaza. Barahasimanse, barasimanta, imvura iragwa, yagwa ikagenda ikuraho isima zimwe na zimwe. Ubwo ni kwa kundi abafundi baba barariye isima hari simbizi, igitaka kikongera kikaboneka, hagahita haturikamo urubuto. Bivuze ngo ino si dutuyemo, kino gice cy'isi dutuyemo, ntabwo ari ngombwa ko tugishakira imbuto nyinshi ngo tujye gushakisha. Ukaza ukambwira uti iriya mico ya kinyarwanda
imana irayirwanya. Imana umuntu yavuga ati kuriya nyine ababivuga nk'uko abyemera, kandi njye mbona ko ari uburenganzira bwe, kuko n'usenga Sainte Bernadette ni uburenganzira bwe, uvuga Saint Andre ni uburenganzira bwe, uvuga Saint Ignace ni uburenganzira bwe, ariko Rutanga rw'amaboko navuga ati abazimu bacu batazima ngo Imana ikubabarire. Bivuze iki? Spirituellement turarandurwa, mu buryo buri fizike tukarandurwa, mu buryo buri mentale tukarandurwa, ntacyo tugira. Ishuri ry'ubugeni niribaho. Ndatangira gusenga. Gusenga se ni ugutegeka, rega nta nubwo ari ugusenga. Iri shuri rigomba gukomera, rikabona abariyoboka, igihe kikagera natwe tugashinga iryacu, naryo rikabona abariyoboka, abana bacu bakiga mu muco wacu. Nibiba ngombwa leta izabitekerezeho, bagabanye umwanya abanyeshuri bamara muri ariya mashuri asanzwe. Yes, twabisaba da, kuko mwarimu niba amarana umwana amasaha 40 mu cyumweru, ariko akarangiza 6e primaire atabasha kwihanagurira inkweto, cyangwa se ndavuga gutera, ava ku ishuri akaza agataha, akarya akagarama imbere ya televiziyo, ubundi hasigaye umubyeyi akagumya akagabura. Ubu turimo turagenda tugaburira abana bafite imyaka 30 barangije kaminuza batari kubona akazi. Barangije kaminuza batari kubona akazi. Akwabo kugira ngo abana bamare imyaka 18 ku ntebe y'ishuri adashobora gusohoka kuri ya ntebe y'ishuri ngo abashe kwihindurira ipine ry'imodoka niba yabonye iyo nguzanyo. Imaze iki? Tuzana abana bacu mu buzima, babeho ubuzima bwabo, bareke kubaho ubuzima bwa filime. Abana bacu be kubaho ubuzima bwa filime, babeho ubuzima bwacu. Bamenye ko burya umupakistani yagukoreye isafuriya hari ibintu ashyiramo, umushinwa yagukoreye isafuriya hari ibintu ashyiramo, ugateka, uko ugenda uteka ukujya ugenda ugumya unywa za oxidation, ugenda uzinywa, unywa imigesi. Batangira ubuvumbuzi, rya bumba ryacu agenda rikoremo inkono ishobora kuza ntiremere, ikabasha gutekwamo. Reba nk'aka kantu ukuntu gakoze, gafite ubuhanga. Ubu ngubu nahoze ndimo kukareba, ubundi ukuntu kari kameze ni ukuvuga ngo hano ntihari hatoboye, byarangiye nkitoboreye. Impamvu nagatoboye uzi ariyo, ni uko gafite épaisseur ntoya ugereranyije n'izo ibindi byungo mbere bigira. Gakoze mu ibumba. Ubu hano nakitoboreye, nagatoboresheje iki? Nafashe icyuma duhatisha, ngenda mvisa, kubera ko ndashaka kujya nshyiraho amakara nkacana. Nkacana bino bintu ibingibi, hari ibindi byitwa ububani nshaka kujya ncana, ariko nyine ubwo ntabwo byari gukunda hadatoboye, nabyitoboreye. Impamvu nabitoboye ni uko kari fine, sibyo? Abana bacu tubigishe bene utu tuntu. Akangaka nakaguze hafi 5,000. Ibikoresho bya art bihenda gute? Hari abana sureje nasanze imbehe y'ingiyi y'igiti iragura 8,000. Ushize hariho nababwiye w'irubavu imbehe imwe ayigurisha 10,000. Ako ngako ntabwo ari akazi. Warangiza ukaza ukicara ukavuga uti nabuze akazi. Wabuze akazi kubera ko wize ibidakenewe. Waragiye gusa, wambwiye ngo yize ibiki, ngo niba ari ngo ni mu mwayiti. Ese abantu bose bazaba abayiti? Abantu bose ntabwo baba abayiti, kuko umwayiti akenera kurya. Aba na Jean Bernard Mukunde ujye babwira ukuntu bahinga inyanya n'ibituzi byose n'ibikiharya. Ndagushuje sinibuka ibintu byavuga ngo abantu ngo bari guhinga bahise banabifotora bakabyerekana. Biriya ni by'urubyiruko rukeneye. Na Jane Uwimana yabonye karaoke itarimo gukora itashyiramo ibihumbi. Biriya ni by'urubyiruko rukeneye kugira ngo rwiteze imbere, ntabwo rukeneye fine
kompiyuta nyine na telefone nabyo turabikoresha turabikeneye, ariko se nimugenda mukabyirundamo mwese muzajya muvayo muri iki se? N'abandi nabonye noneho bo baragenda bagakora ngo ni ntuza ye, ariko ho ubanza ari Burundi, ubanza mu Rwanda utabikora biriya. Agenda bagatera intebe bakajya nko ku kigo cy'ishuri bagatera intebe bagakora nk'aho wagira ngo batanze amanota, kwa kundi ku ishuri yo twabaga twavuze amanota. Intebe bakazikwiza ikibuga, intebe ababyeyi baguze kugira ngo abana babo babizigireho. Babandi baragenda bakajya nyine ubwo bagatumira rubanda ngo hagiye kubanga ibiganiro ngo byo kuganira ngo kuri Bibiliya na Korowani. Amanyagasani ni igishanga kiri aho ngaho hepfo muri gukamya kugira ngo mureke kurya umuceri wa Pakistani muhinga uwanyu. Ni amashuri se murimo kongera ibyumba by'amashuri kugira ngo abana banyu bige batanyagirwa? Cyangwa se wasi ni ugutekereza ukuntu mwatekereza ukuntu muzajya mubona amatisi baba bambaye ku buryo umwe ubona ugahita umwidantifiye. Wari bambaye ikanzu agahita ashyiraho akagofero atiriwe akubwira ugahita umenya ngo ni shehe cyangwa ni imamu cyangwa ni mwarimu. Ntumbaze undi nawe agahita anigiriza karuvati akayihambira kuko agashyiraho ikote n'ikibabi. Mwaretse kwishushanya n'andi mahanga, ko ibi ngibi ari byo Bibiliya ibabwira ngo ntimukishushanye n'abanyamahanga, ahubwo mwega mukabyita ko ngo umuntu ngo niba ngo ari mu idini ngo nagagomba kwisanisha n'abatari mu idini rimwe. Ntabwo ari Bibiliya bivuze. Ni ukuvuga ngo niba uri umunyarwanda ugomba kuba umunyarwanda, ukaba umunyarwanda kuva ku mutwe kugeza ku mano, aho kugira ngo ube umunyarwanda wambaye nk'umwarabu. Simbizi, ku ruhande rumwe n'uburenganzira bwacu, ariko se ko mufata rubanda mukayikusanya, ikintu mubigisha nibura gituma barimo kubaka ejo hazaza ni iki? Nibura se murafata abakirimo bagifite imbaraga mubigisha kwikorera udutadowa nk'aho hantu haba hataragera amashanyarazi, babashe gukora utwo dutadowa, noneho be kuzajya bagura amatara yo mu Bushinwa. Murimo gufata se bari abakobwa babo baba bahuruye nabo, sibyo? Mukabigisha kwifata n'ukwezi k'umugore n'ibiki kugira ngo be guterwa inda zitateganyijwe. Muri kubafata se abo basore mukagenda mubafata mubaha amakote, mubigisha nibura ukuntu yakata itisi akidodera ipantaro atagiye kwidodesha ahandi ku mafaranga. Muri kumwigisha se ukuntu azagenda akajya mu gishanga agafatamo umugende agahinga karoti, umwero wagera akabasha kubona amafaranga, gukora ku mafaranga atibye, aturiye igipangu cyangwa ngo yanure inkweto cyangwa atangire kujya ku gasantere kujya kuzengereza y'ijosi kandi nta kintu yinjije. Mureke gukomeza kwica urubyiruko, cyane cyane kwica abantu mu mutwe. Mureke gukomeza kwica abantu mu mutwe mubigisha ibintu bijyanye no guhora mu mpaka z'abakeba, impaka za Aburahamu na Sara na Hagari na Nuzu na Bazirupa mureke byibuze bababwiraga abagore Musinga yashatse. Ndabakunda cyane mwese hatavuyemo n'umwe. Ndagushimiye wakurikiranye kino kiganiro. Niba twatangiranye tukaba dusozanyije, ni ukuri uri umuntu w'agaciro kandi gakomeye cyane. Reka tuzongere ku wundi munsi, ku kindi gihe, niba ibihe bibitwemereye. Ciao ciao.